Fata feri Comedy, twaye kubasetsa kuri tsi. N'ubu cyasha bakora iki hano? Yewe cyasha, cyasha we! Karame. Umva hano, umva hano. Noneho boss aranyica pe. Oya, hano. Ariko amasuku ntaragenge, karame boss. Amasuku kora ryari? Amasuku bike byawe. Izi bintu mvuyemo hariya hirya. Shaka akazi, ndi hafi yo kugaseza, ariko amasuku ntabwo. Utujeho gakeya. Ndebera, ibi ni ibiki mba ndi kubona hano hose, ibintu byandagaye? Erega boss, nawe omo yarashize, ngaho isabune nuko na raclette nako, naho ukuntu mba natagize rwose. Omo muhereza buri munsi, raclette zikiri nshyashya, wazibishyize ko mbizanye? Erega boss, nanjye sinzi ukuntu byagenze. Njye dore ukuntu nabigenjeje: naraze mbishyira hano, ngiye kuzana amazi njye ndabibura. Imbibuze rero ndavuga ati rero nzaguhamagara mbone ibindi nshaka ukuntu Twebwe twabona. Twubatse ahantu bika ibikoresho kugira ngo ibikoresho bibe bihari, sibyo? None ndebera wowe, nkugurira ibintu ejo nkabibura, nkongera nkagura ibindi ejo None se nkabibura. ubu ngubu tuzakora iki? Ahubwo rero Yewe. nkubwire, ndabona wowe ikintu ukora, ngura ibintu ugurisha. Oya, Wabigize ubucuruzi. Reka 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 reka, iyo ngeso yo sinayikora. Yewe, sinavuga ngo wabyibye Pe. kuko hari ahantu naguhaye uzajya ubika ibintu, hari umuryango ushyiramo ibintu. Yego, ndabizi, harahari. Hanyuma rero ubu ngubu ikintu kigiye gukurikira, Raclette iriyo yarashaje. Byose raclette zimaze kuba ebyiri, omo sinazibara. Ubu rero noneho ugiye kuzabyishyura byose kugira ngo twongere Reka dukorane nkwereke neza. Ugiye kumbabarira ubu, nizeye ko bitazongera. Mpora Kandi nkubabarira buri niko munsi. kuri, ntabwo Njye bizongera. nkubabarira buri munsi ku bintu by'amasuku, kandi aribyo by'ingenzi. Oya. Wowe ubitagaguze, ubigurishe. Ntabwo Kuko nzongera, niko kuri. sinakibaza, baza wumve, sinakibaza neza uburyo ibi bibura hano, ibintu bishyashya byose bikabura, kandi ari ibintu bishya ukoresha Ariko hano. se nanone ubu ushobora gukeka ngo ndabigurisha n'iki n'iki? Wowe urabigurisha. Wapi. Nta handi Ntabwo bijya. njye reka nkubwire. Aha ngaha hari umutekano. Ukuntu mbona atazi. Ngewe ibi ngibi ngaho reba dododo, urugi rw'ahangaha rurihe? None se Reba. urwo rugi rwaraye rugize ikibazo nijoro. Rwaraye rugize Inkuba ikibazo. yaje iraruhitana ruragwa. Ubwo se nari kubigenza? Inkuba? Inkuba yaruhitanye ruragwa. Urugi- Imvura yaguye nijoro, ntabwo Urugi wayumvise. rw'igiti, inkuba irarukubita. Ya. Wenda yaba ari urw'icyuma nibwo twabibone ngo bimeze gute. Yarukubise rero Si kabaye. umuyaga. Pe. Nawe rero uri Rero kugira reka imitwe. nkubwire boss, wenda utazajya ngo ni uburyarya mba nkuzanaho. Njyewe ujye umbwira ati ngiye kujya nk'ubu ruhande, nutirimuka ugasiga ibintu hano, nsigare mbikurebera batabinyiba, kugira ngo utazajya ugira ngo mba nabigurishije. Mva nkubwire, Uko rwose. Akazi naguhaye sinari mwizeye ku buryo Ubwo wari unyizeye, ariko saa hizi ndakubwira ikibazo mba mfite ntucyumve. Icyizere rero uri kugitakaza. Mbere Oya. ubundi twakoranaga neza, ariko sinzi inshuti wabonye ziri kugenda zikuyobya, Nta nshuti nazi. zikubwira kwangiza ibintu Ahubwo inshuti ni iziri bizima kuza bikugurira. kunyiba ibintu zikanteranya nawe. Aha, Ubu rero ikintu nzakora izo nshuti rero zikwiba, zigabanye, sibyo? Ubu wenda ufate nk'ukwezi kumwe uba uhagaze wenyine, wicungira ibyawe, utava mu kazi, ugende byari ibyo ugende ngo ujye mu bintu bitakureba kandi uzi ko ufite akazi, sibyo? Nibirangira tuzarebe yuko ibyo byose bizabura. Omo zimaze kuba nyinshi, naza nabona imyanda yabaye myinshi, nkemera nkazana iyindi, nkanakubwira uburyo ubigenza, ariko bikarangira wowe Bikarangira byarangiye nta na kimwe bigifite. Birumvikana. Ni ukuvuga ngo rero- Ubwo ngubwo ibyo byose biri kukunteranyaho. Ngewe ikintu ngiye gukora Ntabwo- ni ugutuza nkakora njyenyine. Nakuvuga ati ndakorana n'undi muntu hano, ni inshuti, nkajya nzijyamo nyuma nshoje akazi, ariko nkamenya ngo hano ndi njyenyine, nta muntu nzanye mu kazi kawe. Ibi No byose bikunteranyaho bikajya ku ruhande. Ngewe icyo nkora nkita ku kazi kawe, nta kindi. Njyewe ikintu ushaka ni kimwe, njye ni ukubona akazi kanjye ugakora neza, kandi n'ibintu bihari bisigasirwa, ntibyangizwe. Aya nta kibazo, ibyo ndaza kubikora. Raclette zimaze kubara nk'ebyiri, zose zaragiye. Ndabyumva, zaragiye. Sumbwiye ngo nta n'imwe ihari. Yego, Uwo muzo nta n'imwe. sinabara. Ubu rero nibyanga, iyi ni gasopo ya nyuma, icyo bita last warning. Icyo ndi bukore, Bose, njyewe icyo ngiye gukora ni ugukurikiza amategeko yanjye. Nkagenda neza mu kazi, nta kindi. Ariko se urumva ibintu byose bimaze kubura, Raclette wagenda ebyiri. gutyo gusa? Ntabwo nagenda gutyo gusa, nari nibutse ko uri bume n'amafaranga. Okay. Amafaranga rero, mbere y'uko nyaguha, nta n'ikindi gikurikiraho. Cyane rwose, buriya nakubwiye ati akazi ngiye kujya gakora neza. Uko ushaka ko nguha amafaranga. Uko nshaka ko umpa amafaranga, nawe ko ushaka ko ngukorera akazi ngakore neza. Niyo Ni mpamvu ukuvuga ngo raclette zawe zitazongera kubura. Ikintu kigiye gukurikiraho rero, Ni ugukora akazi kawe neza. Twese kiratuganisha ku byo twifuza. Ndifuza amafaranga yawe, nawe ukifuza ko nkora akazi kawe neza. Ntega amatwi rero. Niyo mpamvu rero ngiye gukora akazi Ntega kawe amatwi. neza, ibintu bikagenda Ntega neza amatwi. cyane. Icya mbere. Icya mbere gukoropa. Witonze, witonze. Icya mbere ugiye gukora ni ugushyiraho urugi neza rukamera neza uko rwari rumeze. Ibyo ego ko ibyo biraba, uragura ipata rimwe, Ngewe se ugura imisumari. Simuhemba. Inyundo yo ndajya kuyipima. Simuhemba. N'ubu maze ugiye kumpemba. Amafaranga ari buguhe aravamo ibyo byose. Fata.